Christo bavandimwe kandi inshuti zacu kuri All Time TV muraho neza mwaramutse kandi mwiriwe turabifuriza gukomeza kubana na Christo kandi turabashimira uburyo mudahwema kubana natwe umunsi ku munsi turabashishikariza gukora subscribe kuri channel yacu niba ari ubwa mbere mubonye iki kiganiro cyacu kandi niba usanzwe ukurikira ikiganiro cyacu turagusaba gukora share no mu yandi magroupe ya WhatsApp cyane cyane kuri Instagram ndetse na Facebook kugira ngo turusheho kwamamaza inkuru nziza ya Yesu Kristo. Hari ikibazo, igitekerezo cyangwa icyifuzo wifuza kutugezaho ushobora kutwandikira ubinyujije muri comment kuko iyo ni inkunga ikomeye cyane kuri twebwe. Uyu munsi rero turi ku wa gatatu w'icyumweru cya 20 gisanzwe itariki 21 Kanama umwaka B. Abatagatifu twizeza none uyu munsi ni mutagatifu Christophe, mutagatifu Pixe ndetse na mutagatifu Siriake. Amasomo kiza duteguriye uyu munsi, isomo rya mbere turayisanga mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekieli umutwe wa 34 umurongo wa mbere kugera ku murongo wa 11. Naho Zaburi ni Zaburi ya 23 udukubo 22 umurongo wa mbere kugera kwa 2a, umurongo wa 2b kugera kwa 3, umurongo wa 4, wa 5 ndetse n'umurongo wa 6, aho ifite inyikirizo igira iti Uhoraho niwe mushumba wanjye ntacyo nzabura. Naho Ivanjili, amagambo yo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Matayo umutwe wa 20 umurongo wa mbere kugera ku murongo wa 16. Bakristo bavandimwe, ni mucyo dutega amatwi ijambo ry'Imana. Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekieli. Uhoraho ambwira iri jambo ati: Mwana w'umuntu, hanurira abashumba ba Isiraheli ibiberekeyeho. Bahanurire ubabwire uti dore uko Nyagasani Uhoraho avuze. Bariyimbire abo bashumba ba Isiraheli biragira ubwabo, mbese ye, ubundi abashumba ntibagomba gukenura ubushyo? None mwebwe murinywera amata, murambara imyambaro y'ubwoya bw'intama, mukibagira iz'imishishe kurusha izindi, ariko ntimwite ku matungo. Intama zinanutse ntimwazondoye, yari irwaye ntimwayivura cyangwa ngo muyomore iyakomeretse. Ntimwagaruye yari yakanye ngo mushakashake iyazimiye, ahubwo mukazishorerana ubugome n'umwaga. Zaratanye kuko nta mushumba, zihinduka umuhigo w'inyamaswa z'ishyamba kuko zatatanyijwe. Dore amatungo yanjye arangara ku misozi yose n'ahantu hose hirengeye, yakwiriye imishwaro mu gihugu cyose, nta n'umwe uyitaho, nta n'uwaruhije ayashakashaka. None rero mwa bashumba mwe, nimutege amatwi ijambo ry'Uhoraho. Mbirahiriye ubugingo bwanjye, uwo ni Uhoraho ubivuze, kubera ko amatungo yanjye yatejwe abashimusi agahinduka umuhigo w'inyamaswa z'ishyamba, kuko nta mushumba afite, abashumba banjye ntibite ku matungo yanjye, bakiragira ubwabo aho kugira ngo baragire amatungo yanjye. Nimwumve noneho mwabashumba mwe ijambo ry'Uhoraho. Nyagasani Uhoraho aravuze ngo: Dore ngiye kwibasira abo bashumba, nzabanyaga amatungo yanjye kandi kuva ubu mbabuze kundagirira, bityo nabo baherukire aho kongera kwiragira ubwabo. Nzavana intama zanjye mu kanwa kabo, ntibazongera kuzirya ukundi. Koko Nyagasani Uhoraho aravuze ati: Dore ngiye ubwanjye ngiye gukenura amatungo yanjye kandi nyiteho.
iryo ni ijambo ry'Imana turishimiye Imana. Abanyuma bazaba aba mbere n'aba mbere bakazaba aba nyuma.
Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Agasingizwa Kristo.